Byiza cyane we, nta mayinite yanjye bayatwaje gusa, kuko umwana wa mama umunsi wa hagati umwana ntabwo nakubona umwana wa mama. Reka da, niba ugira umunsi rwose si uri kugira ngo njye ngiraga ikibazo cy'amayinite. Ubwo bigeze ute ko iyo mvuganye nawe amayinite yanjye ahita ashira? Mwandaga *255 Hanyuma ugakurikiza *200. Nkagura iya 3. Hanyuma yewe bakagura paka 100, ubwo twahurira he mukabyara? Nese Gogo, ukimara kubona Satani wavuze ngo? Izina rya Yesu. Hanyuma ukimara kubona Yesu Kirisitu we wavuze ngo iki? Nese Yesu Kirisitu waririmbaga we Terejeni yavuga ngo yavukiye na mikose ku itara, we yakubwiye ko yavukiye nimba utubwiza ukuri? Umurwa mwiza umwe w'i Betelehemu. Ndabyemera, muri uwo murwa w'i Betelehemu niwo havukiye Kisasa. Niho havukiye umwana w'uruhinja. Ariko mwa Banyarwanda mwe tubwizane ukuri, na Gogo yaratubeshyaga, hariho umwana w'umusore uba. Mbese mukobwa w'amabukwe uri hehe? Ndi kwa muganga, ndi mu bitaro, ntabwo harya nakubwiye ko mama arembye. Yowe mabukwe, ngararembye kutambwiye? Mwamugenge kwa muganga se ukagira mubizi ukuri, wakagira Imana wangurisha isambu ze turebe uko tubigenza. Ni ukuri ndi kwa muganga, ntabwo nuza kubona umwanya uvuye mu kazi aryo siravayo saa 12 niba ataradusezerera ibyo tukureba. Nayaye mama ngo yivuze. Wa mukobwa mabukwe niwe nkubaye iki? Nta n'ingano usigaranye mu 800,000 byose nane sefina byo kujya kurambira umuginga abiri.